Tararara, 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 tan tan tarara, tararara, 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 tan tan tarara, tararara, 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 tan tan tarara, tararara, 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 tan tan tarara. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Lava TV Show. Steve Alexis Rwanda, the one who is behind of the camera. So kuri aka kanya, muri iyi segonda, muri aya masaha, tukaba twatumiye undi mukozi w'Imana. Nk'ibisanzwe dukoresha ibisanzwe bya gospel, indirimbo za gospel, abarihanzi, abaririmbyi, abakozi b'Imana mu ndirimbo za gospel. So kuri uyu munsi tukaba turi kumwe n'undi mutumirwa mushyashya twatumiye. Amazina yanjye nk'ibisanzwe Nshimiyimana Alex. Muri aka kanya nkaba ndi kumwe na Berize. Berize nde? Iwamera Umugisha Berize. Ngize ngo ufite izina rimwe. Oya. Okay, Berize akaba ari umwe mu bantu twifuje no kuri uno munsi gutumira. Okay, Berize, uri umuririmbyi? Yego, ndi umuririmbyi. Okay, uririmba muri korali cyangwa uri umuhanzi ku giti cyawe? So ndirimba muri korali ubu, ariko njya nifuza wenda kuba nakora indirimbo yanjye ku giti cyanjye. Okay, ni iki kigutera kuba utabikora? Uko hari uburyo ushobora kuvuga ngo ndabihimba, ndahimba ariko nkabura uburyo cyangwa iki? Ni iki kigutera wowe muri make kumva wahimba indirimbo? Ni iki kigutera gukunda indirimbo? Ese ni izihe ndirimbo ubundi waririmba, gospel cyangwa indirimbo za hip hop? Ko hari indirimbo ziba zitandukanye, hari hip hop, hari reggae za zura waririmbye kera ntibuka izina rye, zaba tuvuge Bob ba Riderman. Kuki utaririmba indirimbo nk'iza bariya wenda urugero, ahubwo wowe ukavuga uti ko byenda kose nzarimba gospel? I guess iyo kuririmba gospel, ni iki gituma uvuga ati ngiye no guhimba indirimbo nahimba gospel? So igituma mvuga ko ngiye guhanga indirimbo nahimba gospel, cya mbere nkunda gusenga. Ikindi nkunda kuririmba cyane cyane indirimbo za gospel. Za gospel. Ego. Okay, indirimbo za gospel zikundira iki? Umbajije kano ka mwanya ikintu nkunda indirimbo za gospel, sinabibonera ubusobanuro kuko ni ubusobanuro burebure. Yego. Okay, urebye ku ruhande rumwe hari umuntu umwe wigeze kumbwira ngo akunda indirimbo za hip hop, zimwe za ba Riderman urugero, cyangwa abantu nk'aba Bruce Melody, indirimbo nka ziriya nyine ngo arazikunda. Ariko ndamubaza ati se niye mpamvu wowe ukunda izo ndirimbo, ni iki kibigutera kuzikunda, ese ni iki ukuramo? Arambwira uti njye nuko zinshimisha. Ese nawe gospel yaba ari uko igushimisha cyangwa hari ubundi buryo igufashamo wowe mu ruhande rwawe? Gospel si ukunshimisha gusa, ahubwo ndayikunda, ndayikunda n'umutima wanjye wose. Déjà numva nta n'ikindi naririmba uretse gospel. Uretse gospel. Uwo ni umwuka wera, ushobora kuba ari umwuka wera ugutera kumva ko wakwiririmbira gospel izindi ukazireka. Okay, ntabwo wamenya nyine. Buri wese nyine yagira amahitamo ye cyangwa agira ikintu akunda mu buzima. Njye nisanze nkunda gospel. Okay, ku rundi ruhande ukunda kuririmba birumvikana. Se hari abantu bashobora kuba bafite nk'amatsiko, bashaka bati uyu muntu akunda kuririmba kabisa, bafite amatsiko buriya menshi cyane. Ndabizi abantu badukurikiye ubu bafite amatsiko, barashaka kumenya ngo uririmba ute, ijwi ryawe, indirimbo. Ese wakwihanganye ugacishamo nk'akantu k'iminota, ukaturirimbira nyine uburyo nabo babyumva, bakavuga uti uyu muntu nibyo kabike, nibye si iby'abandi. Kuririmba se? Okay, ndaririmba indirimbo atari iyanjye ku giti cyanjye kuko Oya, nta cyane kibazo, iyo waririmba yose wowe yiririmbe. Okay. Akiri ishimwe Baba, akiri ishimwe. Wow. Zina ryawe rihimbazwe. Mana akira ishimwe, akira ishimwe, Mana akira ishimwe, zina ryawe rimbazwe, Mana akira ishimwe. Pokea sifa, Baba pokea sifa. Okay, Belyse, muri make niki utangiye kuririmba, watangiye kuririmba hehe, kuririmba izihe ndirimbo? Mbese mu kuririmba kwawe, mu gutangira, niki cyaguteye kuririmba? Ikintu cyanteye kuririmba se cyakumva nkumva ndabikunze cyane ni amakorari yagiye aririmba, nkumva ndafashijwe, nkifuza kujya gusenga. Ndabyibuka kera nkiri umwana, nigeze kujya gusenga, ngiye gusenga nyine ahantu twasengeraga, korali ziraririmba, numva ndafashijwe cyane. Ntabwo ari kure, ni hano Kiruhura. Korali yaho yitwaga Inihakore, yararirimbye. Inihakore. Yego. Yararirimbye, numva ndafashijwe cyane, nifuza kuzajya muri iyo korali. Nkura nyine mvuga nzayijyamo, ndabatizwa. Baje kubatizwa ntibyankundira ko nkomeza mu itorero, igihe kiragera ndagwa. Maze kugwa, igihe cyo kubyuka kigeze, ntabwo nigeze mbasha kujya muri iyo korali. Gusa nisanze mu yo nkunze nanone cyane, nkunda cyane, ari nayo mbarizwamo ubu ngubu. Yego. Bakavuza akantu ko kugwa, hari abantu benshi ndabizi neza, hari abantu bakibajije kuri Lava TV Show, hari abantu benshi akantu ko kugwa, waguye ute? Cyaguteye kugwa ukava mu gakiza, kandi n'uburyo wumva wifuza kujya muri korali cyane, ariko kuri uyu munsi muri korali? Kuri uyu munsi ndi muri korali. Okay, noneho abantu bari kwibaza akantu ko kugwa, ni iki wababwiraho ku bijyanye no kuba waraguye, cyabiteye? Murabona turi mu isi, kandi iyo si ntabwo turagira aho Satani atarasa imyambi. Ahantu hose arayirasa kabisa. Yego. Urebye hari igihe ukizwa bitakuvuye ku mutima, ahubwo ukijijwe kubw'ikigare. Kandi ukibwira ko wowe ukijijwe kubw'ikigare. 100% ahubwo. Warakurikiye abandi. So ngiye rero icyo gihe nabatijwe nkurikiye abandi. Naje kwigenzura nyuma nsanga ntari nkijijwe wenda byeruye, nari nkurikiye abandi. Ndabyibuka narakijijwe, nabatijwe kuri 27 z'ukwa 11, 2017. Ntabwo byatworoheye muri icyo gihe, ni nabwo Kiruhura bahise bayisenya, kuko ariho nabatirijwe. Rero bayisenye nibwo nanjye nahise ngo nawe witugwa. Ariko ibintu byo gusenya insengero byagushije abantu benshi muri kiriya gihe buriya. Byagushije abantu benshi, benshi. Okay, none mu kugaruka byagenze ute? Ni izihe nzira byaciyemo kugira ngo ugaruke, noneho uze uje apana byo kugendera mu kigare, tujya no muri korali kuri uyu munsi uririmbamo? Urumva ubu ngubu wenda urumva nabatijwe 2017. Kuva 2017 ugeze muri 2024, urumva ni igihe kinini, giciyemo imyaka 7. Muri iyo myaka 7 nakunze kugenda njya gusenga, ariko sinsengere mu rusengero, nkasengera ku misozi, nkasengera mu butayu nyine. Igihe kiragera ubutayu barabuhagarika, nkajya nsengera ku rusengero. Niyumvamo nyine hari inshuti yanjye dusengana magara nyine yitwa Safina. Rimwe nibwo namubwiye nti sha umva nyine nari narasayishije cyane, namubwiye nti ndamutse mbonye ahantu wenda njya nkakirwa. cyangwa se bakongera bakambatiza, nakongera ngasubira mu murimo. We sengera hano ku Muhima. Arangije arambwira: "Nta kibazo, uzaza tujyane hano ku Muhima." Nawe yari umwizera mushya. Arambwira: "Uzaza tujyane ku Muhima." Aho rero ujya kubatirizwa. Ariho nyine twakirirwa cyangwa se tubatirizwe. Ndangije mbitekerezaho, njya ku Muhima. Buriya wabatijwe bwa kabiri? Oya, ntabwo nabatijwe bwa kabiri. Ntabwo bijya bikunda muri ADEPR ko bakubatiza bwa kabiri. Ugezeyo? Nageze ku Muhima, ngerayo nyine Kandi nsengera. no kuri uyu munsi naho unasengera? Oya. Gusa niyo paruwasi. Niho byagenze ute se kugira uve ku Muhima? Nagiye ku Muhima. Urabona nyine hari igihe ugera ahantu muri wowe nyine ukumva ntiwakunze. Nageze ku Muhima, ni inshuti yonyine nayo ifiteyo ni uwo mukobwa witwa Safina. Yonyine? Yonyine, nta wundi rero muntu nari mazi. Eho hari n'undi papa twasenganaga witwaga Bosco. Bosco. Na n'ubu turacyasengana. Ahanini uruhare runini ni nawe nyine usa nkaho wametse muri icyo gihe cyo kugwa. Niwe wambwirizaga iby'agakiza, akambwiriza nyine. Nyine urabona iyo umuntu ari mu byaha, ntabwo bamubwiriza ngo abikumve, Ibyo ahubwo nibyo. abita inyuma y'amatwi. Nyine urumva uwo papa niwe wakunze kujya anganiriza, akambwira nyine inzira z'agakiza bimeze gutya, ushatse wagaruka. Nyine nyinangira umutima. So nageze rero ku Muhima. Ngeze ku Muhima nisanga ndi kumwe n'inshuti yanjye yonyine. Safina. Safina. Ndangije numva nyine harambowa cyane. Nibwo umuhungu w'inshuti yanjye witwa nawe Eric, twahuriye mu kazi. Eric. Eric. Eric nawe mwaho yasengeraga ku Muhima? Oya, ntabwo yasengeraga ku Muhima. Yasengeraga Nationale. Umunsi umwe nibwo yaje nyine ansanga mu kazi. Ansanze mu kazi turaganira, ambwira ko nyine urubyiruko rwabo rusenga kwa gatanu, ansaba ko nyine nazamubera umushyitsi. Ndaje namubwira: "Nta kibazo, nzakubera umushyitsi." Rero kugira ngo Nationale ariho mbere umukristo, nagiye ngiye gusenga mu rubyiruko. Ngezeyo ndahakunda. Mu rubyiruko rwa Nationale? Mu rubyiruko rwa Nationale. Ngezeyo ndahakunda. Nta kindi cyatumye mpakunda, urubyiruko rwa Nationale rurisanzura mbese. Ruraganira. Nagezeyo umunsi umwe munguka inshuti nyinshi, kandi narageze ku Muhima mfite inshuti imwe. Ndavuga rero ntabwo najya gusengera ahantu ntafite inshuti nyinshi, Kandi wenda ngo mbonye hari zijye inshuti nyinshi wenda zijye zinankunda, zina zinishimiye. Wenda zijye zinamugura mu by'aka gakiza dusangiye. Niko rero kuguma Nationale. Urahaguma, urahanamba. Ubona n'ubu niho uri kandi ubwo? Yego, nibwo nigiye kwakirwa, baranyakira. Bamaze kunyakira, ariko muri uko kunyakira, nari naravuye i Karama nanone banyakiriye. Ahubwo icyo ntari narazanye Nationale ni recommandation. Nabonye rero nagiye kuyaka kenshi bakajya bayinyima, mpita mpindura, ndakirwa. Urakirwa. Maze kwakirwa, nsenga Imana. Hamwe no gusenga nyine nyoboza korali nzajyamo, kubera ko numvaga ntakicara mu utaririmba. rusengero ntafite korali. Ko wakundaga kuririmba cyane? Yego. Mbese kuririmba ni ikintu cyakujemo kuva na kera, uravuga uti: "Iki kintu ngomba kukinambaho." Yego. Ndangije nsenga Imana, nyoboza korali najyamo, cyane ko nari nkunze korali yawe ya kabiri yitwa Nezerwa. Wakundaga korali yitwa Nezerwa? Yego. Ubu niyo unabamo? Oya, ntabwo ariyo mbamo. Ntabwo ariyo ubamo? Yego. Nyine amarangamutima. Byagenze ute kugira ngo uyu korali, ndumva warayikundaga, kandi urumva no kuri uyu mudugudu niwo uririmbira aho, ahubwo ikibazo ni iki cyatumye utajya muri iyo korali Nezerwa? Urabona hari igihe amarangamutima akuyobora ku kintu, ariko Imana nyine atari gushaka. Buriya rero njye nta kintu njya nkora nasenze. Narabanje ndasenga. Baba ari uko bakora ibyaha se cyangwa? Oya, ntabwo ari uko bakora ibyaha. Ahubwo nasenze Imana inyobora muri korali yaho ya kane. ariyo yitwa Omega. Mbese nta byaha bakora, ahubwo ni uko Imana yo yishimiye ko ujya muri korali Omega. Yego. Kuko niho yagushakaga. Ntabwo bakora ibyaha, ni nabo ntangarugero mbona wenda nationale, nibo mfatiraho icyitegererezo. Mbese iyo korali Omega Yego. ni korali ya kangahe? Ni korali ya kane. Wavuye, wanze korali ya kabiri, ujya muri korali ya kane. Yego. Kubera ko Imana ariho yari ikuyoboye. Yego. Ushobora kuba uri umunyamwuka, unuzura umwuka wera, ukanahanura. Oya. Ujya uhanura buriya ugatitira Guhanura nawe? wenda ntabwo turabigeraho, ariko Uhanurira mu magambo, yego? Yego. Mu ndirimbo, mu butumwa bwiza. Okay, muri make sa nk'utanga ubuhanuzi mu buryo bw'indirimbo, uhawe ikaze. Ubuhanuzi mu buryo bw'indirimbo bo uhagaritse aho. Banze ntekereze. Shamamana. Okay, Belyse, ndifuza ko waturimbira indirimbo yindi ku rundi ruhande rumwe, kugira abantu badukurikiye babashe gukomeza gukomfirima ibijyanye n'ijwi, ibijyanye n'amagambo meza ari mu guhimbaza Imana, yo guhimbaza Imana muri gospel yawe. Okay. Ni indirimbo yawe, ni iy'abandi? Ni iy'abandi. Okay, ituririmbire. Mana uri byose, uri inshuti nyanshuti, nujya unsiga umpora hafi, nzagukunda iminsi yose. Mana uri byose, uri inshuti nyanshuti, nujya unsiga umpora hafi, nzagukunda iminsi yose, nzagukunda iminsi yose, nzagukunda iminsi yose. Okay, mu gusoza, ni iyihe nama waha abagukurikiranye kuri Lava TV Show? Ko hari abantu baba bashaka kwiga kuririmba, baba bari kubibigiraho nk'abaca kuri Lava TV Show, ni iki wagira nk'inama mu kuririmba kwawe, uburyo wagiye umenya kuririmba, ukaba wagiye uva kuri rimwe, kabiri, gatatu, ugenda uzamuka mu kumenya mu kuririmba? So ndifuza yuko nyine mu rundi ruhande rumwe hari umuntu ugukurikiranye kuri Lava TV Show ukeneye kumenya ngo ni gute wamenya kuririmba, ese ni iki wakora, ese ni iki warya, ni iki wacamo, ni ibiki mbese wakora kugira ngo ubashe kumenya kuririmba? So urebye ntabwo kumenya kuririmba gusa nyine, kumenya kuririmba ni impano uvukana ukayiyumvamo. Sometime hari igihe bitewe n'ukuntu ukunda kuririmba, wakishyura wenda abatoza bakagutoza wenda kuririmba, sibyo? Ariko kuririmba ni impano uvukana. Uvukana. Okay, muri make uvuze yuko umuntu utaravukanye iyo mpano ntabwo azamenya kuririmba. Nibwira ko nta muntu utaravukanye impano. Impano Umuntu yo wese yabasha kuririmba. kuririmba. Yego. Okay, mu buhe buryo? Hari uburyo nigeze kumva bavugaho ngo hari uburyo umuntu akucishamo nyine akamenya kuririmba, ese ni ukora imyitozo myinshi? No gukora imyitozo myinshi nibyo. Ngo no kurya imineke, ngo no kunywa amagi, biriya bintu nibyo? Barabikoresha. No kuyanywa nyine ukayahuta, hari n'abo bibananira da, hari n'abo binanira buriya kuyanywa. Yego. Biriya byose buriya birakora. Ntabwo kunywa amagi no kurya imineke ari byo bituma umenya kuririmba, ahubwo byo bigorora umuhogo, Bikagufasha. bikagufasha mu buryo bwo kuririmba. Ntabwo rero ari byo byigisha kuririmba. Kwiga kuririmba buriya wabyiga gute? Hari ishuri ryabyo. Hari ishuri ryabyo. Hari iryo waba uzi ngo naryamamaze niba ryarakwishyuza? Aya ntaryo. Okay, muri make hari uburyo babyigamo, ariko haba hari ishuri ribyigisha. Yego. Okay, muri make muri description haraba harimo nimero zacu, urashaka kumenya ishuri yakwigiramo kuririmba nabyo turabimufashamo nta kibazo. Okay, Belyse, turifuza ko wasezera Lava TV Show abayiriho, ko turabizi uzagaruka kenshi cyane, ndetse kenshi cyane, kenshi cyane uzagaruka kuri Lava TV Show. Okay, ni nk'iki wabwira ku abadukurikiye kuri Lava TV Show? Ni iki wabwira aba ngaba badukurikiye mu kubasezera, n'iki wababwira? So icyo nababwira, ndabakunda, kandi n'utarakora subscribe ayikore, ndetse na share, asharinge nk'abantu wenda 10. Usharinze abantu 10, nibwira ko n'abandi 10 bagasharinga abandi 10, baba 100. Noneho tukarushaho gukwirakwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. So ikirenze rero ibyo, ndabakunda. Yego. Okay, turagushimiye Berize rero kubwo kwitabira ubutumire bwacu, ndetse turagushimiye cyane. Witeka Imana aguhe umugisha. Yego, namwe murakoze. So, mu gusoza kwacu, ubaye utarakora subscribe, umuntu uri kutureba, cyangwa ngo liking, unatange comment, unasharinge, aho uri gucikanwa n'ibiganiro byiza bya gospel tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Still Alex rwa tararara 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 tan tan tarara tararara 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 tan tan tarara tararara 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 tan tan tarara tararara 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 tan tan.